Ufite umukunzi? Ndamufite. Abona biriya biboro ko wateye ifi. Wari wabanje kumugisha inama? Oya. Byagenze gute? Nyuma noneho akibibona ati uyu musore yatereye Fofo Dancer. Ko mbizi ko byanze bikunze nimba hatarahiye. Byagenze gute? Twarasiririye nyine ariko nyuma yaje kubyumva. Ubusanzwe nk'umugore wawe washatse mu nzu mubana uburiri n'ubwawe wenyine usanze aryamanye noneho n'undi mugabo ku buriri bwawe wabigenza ute? Namubwira ngo mbara twitahire gusa iko se yakora nuko ubwo nawe yakomera kunkurikira. Wowe wakundana n'umuntu utagira ari ry'umubiri wenda mukamwe bigezaho mwashakana cyangwa se mugakundana utamufitira ari ry'umubiri? Iyo satani sinshaka no kwitekereza. Bishoboka ni binabaho. Agomba kuza kanterita yamara kunterita nkumva nange arankuruye ibindi nyine bikizana. Nge mbanza kureba umubiri. Papa wawe cyangwa mama wawe aramutse agusanze nk'iwa iwanyu mu cyumba iwanyu mu rugo uryamanye n'umuntu wabyitwara mute? Nabyitwara mu gutera. Papa. Papa wawe cyangwa mama wawe bakaza urugero bakaza bari kumwe bakakugwaho bombe. Mese burumva ko ari uko waba wafashwe ubundi urumva n'amagambo wabona. Nakwiyambarira gusa nkicara. Yese nizere ko meze neza kandi nizere ko ubuzima bwanjye bukomeje kugenda neza. Amazina yanjye nitwa Emmy. Uranyarukira kuri Instagram yanjye niho uri buyasange kandi urabizi ko mara mwifuriza kugubwa neza ndetse n'amahoro y'Imana aho uherereye hose. Nshobora kuba nanjye iki kiganiro utameze neza ariko ndakwifuriza kugira ngo ugubwe neza kandi umere neza. Uwiteka Imana agukingurire imiryango ubuzima bwawe bugende neza. Chano ni yayindi tu ntago nirirwa mbivuga sinirirwa nsakuza. Ndi kumwe n'umukobwa mwiza reka ngire gutya murebe amaguru murebe kuna meze arasa neza cyane reka nguhikaze. Murakoze. Meze neza? Meze neza cyane. Ibintu wambaye babyita ngo mba yingini isarubeti yinjira gutu yinjira gutu ino nine Chris isanzwe yo mu master room ningi ni igikomo cyo urabibona abirenze wambaye injuru gutu n'amasa we wambaye iki? Nambaye imyenda. Na injuru gutu wambaye? Oya. Namusore wambaye injuru gutu. Yambara iki? Yambara imyenda. Nyine imyenda bwoko? Ipantaro, umupira, ishati. Yes. Uyu musore rero muramubona muzi filimi yitwa Yesu yivuge. Ya filimi. Nyinshi se ndamenya. Indukinamo ibabaje. Ni nyinshi wembwiriye. Oya, wowe urayizi filimi uzi abantu nawe uzi wakinyika kuryohera kuruta izindi filimi. Cyangwa se ni iyo filimi. Ibara ry'urukundo se? Ako ka. Ongera ugasubiremo. Ibara ry'urukundo. Ako mana reka nkubaze. Abari naho mitamera. Ubu twiceye gutyo urumva umeze gute mu mutima uri gutekereza kuri iriya filimi n'iri ya scene irimo bagusohora mu nzu? None se ntacyo natekerezamo kuko mba ndi ku acting. Gusa nyine ni filime nziza nanjye ubwanjye ndiba nkumva nyine ndishimye. Si uko ari njye wayikinnyemo gusa uburyo ikoze uburyo idirectinzwe nyine ni filime nziza. Wowe iriya filimi urayireba ndabizi. Uyu mujama ubaka akanya mwicaranye wamubwira iki bitewe n'ibintu bimubaho? Icyo namubwira ku ruhande rwa filime nyine nta kintu kirenze cyo kumubwira ahubwo nakomereza uko akina neza. Nakunze acting yiwe. Nta no kwihangana. Nibyo nashaka kumubwira kandi ansaba gukina namubwira. Nibyo ashaka kumubwira ngo akomerezaho. Kwinjira muri filimi kwawe byaje gute byatangiye gute? Kwinjira muri filime kwanjye ni ibintu nakuze nkunda. Nge nashakaga nyine numvaga nshimishijwe no kuba nakwibona imbere ya kamera ndi kwactinga atari uko nkurikiyemo ikindi kintu cyo cyose numva nyine nkunze gukina filime. Rero mbifashijwemo n'abantu mbigeraho mbona nyine ngiye imbere ya kamera ndakina ndetse
numva ni byiza ndetse numva nangiye no kugera ku nzozi zanjye gusa ntaho ndagera ntaho uragira buri muntu iyakuze cyangwa niyakira umwana bafite inzozi zigiye zitandukanye nzaba docteur nzaba umwarimu nzaba president we wumvaga ko uzaba umukinnyi wa filime zo zari inzozi zawe ntago navuga ngo zari inzozi zanjye ariko ubu ngubu akakanya ni inzozi zanjye cyara kugwiriri ntago byanguriri kwa nabitekerezaga gusa ntago narinzi ko ari cyo kintu cyava mu kikananunga kandi ubu ngubu kirantunze ndetse sinteganye no kukirekera abantu ashaka kongeramo imbaraga kugira ngo ahubwo ko kinunze kinunge birimo wakurushaho mbasanze kuri set muri gukora filime byanze bikunze ngiye nabonye uburyo n'abantu bayirimo ni filime izaba nziza cyane rore baguhaye urayishimiye rari yari yose bampaye kinyenzi nuko mba nzi uko ngomba kwikora ngomba kwishimira ndayishimiye rero rari bampaye kuba wabaho ukunda umusaza bamuguhatira kumushaka kandi ufite ubukunda mu buzima busanzwe byakubaho ukabyemera ababyeyi bavuze ngo turaguhitiramo ugomba gushakana nawe cyangwa se abavandimwe bawe byaterwa na situasi hari muri ako kanya cyangwa se bigaterwa n'uko ngenda mwiyumvisemo bashaka kumuzana nkamukunda bashaka kumuzana simukunde byaterwa n'uko situasi iri muri ako kanya nka situasi yatuma ushakana n'umusaza so kurusha imyaka kandi ufite umusore wiyumvamo yabimeze gute yabihagaze gute byaterwa ibintu byose ntago ariko biba byiza cyase ngo bibe ko umuntu abiteganyaga ariko hari igihe nshobora kubona ko biri ngombwa yuko mbana nawe ubukene bwatuma ubana n'umuntu utishimiye oya muri filimi ko bisa nk'aho ari uko bimeze bitewe na scene nabonye ubwo nyikumbuje abantu nanjye nago iyo seje nshaka kwivugaho cyane kugira ngo bajya amatsiko kuzayireba bazagenda basobanukirwa uko bizagenda biza ko tuzagenda dusohora bazagenda basobanukirwa n'uko iyo filime imeze guhatira mushiki wawe gushakana n'umusaza biba bikurimo kuko wumva bikurimo cyangwa nyine tu ni situasiyo y'uburimo cyangwa icyo gisa kiba cyaragwaye ku kantu none iyo turimo nk'uko wabisanze usanze turi gukina filime usanze turi gukina filime nk'uko wumva yitwa nyine izina rya niburizi yitwa mu ruho w'isano rero umuntu aba ari kwakitinga niburi kwakitinga aba bisaba wowe uve nyine mu isura urimo ujye mu yindi bitewe n'iyo director yanditse ndetse n'uko ashaka umukinire rero ngiye nakitingaga ibyo yanditse acting ibyo yansabye kandi ikindi ugomba no kubifiringa nyine ni message tuba dutanga kandi ntabwo watanga message like uzanamo amarangamutima ahubwo amarangamutima yazane muri ya message nyine ubashe kuyitambutsa rero numvaga bindimo mu buzima busanzwe mushiki wawe ushobora ko wamuhatira kujya ku muntu umubyaye bitewe na situation runaka mwaba murimo wenda tuvuge y'ubukene umubyaye ushatse kuvuga iki se kurikije n'uri kumushyingira oya ntabwo nabikora kubera iki kubera ko umuntu niwe wihitiramo kandi ikindi aho kujya umuntu azagira ubuzima bubi cyangwa se aho agiye kujya ugiye kumwuhura ntago muzagira ngo mubane aho kujya azagira ubuzima bubi avuga ngo nibabigizemo uruhare numva yuko ikiza yuko uwo yakunze abaye amukunze ari umusaza afite amafaranga it's okay abaye amukunze ari umwana amuruta ibyo icyambere n'urukundo nta kindi kintu umuntu afite yo kugenderaho utambeshye ubu washakana n'umukecuru reka tuvuge ubu sinzi imyaka ufite wenda ufite nka 25 cyangwa 25 washakana n'umukecuru ufite imyaka 40 kubwira ngo na n'urukundo cyangwa nayo mafaranga koko utambeye nakubwiye njyewe ntabwo niba ko n'umuntu ndavuga ngo urukundo ni mubi ariko wamukunda pe kandi nta limiti ivuga ko nta n'amabwiriza y'urukundo avuga ngo uyu muntu ukwiriye kumukunda kuko arengeje imyaka cyangwa se ayikurusha nese abantu bose nta bazi bashakana umwe afite imyaka urenze n'iyo ndakamurusha nk'icumi cyangwa 20 nese niba rushinga rugakomera so rero ntago iyo ari fagiteri umuntu yagenderaho uba ufite urukundo ukunda umuntu wabikora urukundo ni impumyi urabyemera niyo bavuze ngo urukundo ni impumyi ntago ari impumyi
none se rwaye impumyi rute ndashaka ari icyo gisobanuro cy'uyu ngokoro kona impumyi wahumuka ajya ku muntu udasha giye mbona impamvu bavuga ngo urukundo ni impumyi ni nka kwa kundusha abantu bashaka kureba umuntu bagatangira kujajinga ngo uyu muntu yakundaye n'umuntu batajyanye uyu muntu yari kuba yarakundaye n'umumene umuntu meze gutya ariko bakirengagiza kwa muntu yamuhisemo yamubonye babyita ko ari impumyi kubera ko yabonye babonye akundanye n'utajyanye nkayo nkuko amaso yababereka ariko mu byukuri banyira gukunda nabo baba bashimanye rero nta kuntu bavuga ngo urukundo ni impumyi yese nta kuntu bavuga ngo urukundo ni impumyi nanjye nuko mbifata ubwo nanjye uwari wese nyine numva ikibazo ejo bundi wagiye kuri the choice uri kumwe n'icyana uriya ni sheri wawe niwe cyamahere ubundi kukigiye cyose ushobora kubucuza ingana bro chatse kuvuga iki se gucuza ingana nyine ukurikije na comment wabonye abantu baguhaye wenda nanabikomoje Fofo Dance waramuhakanye kandi wagaragaje kwa TV nabana bati uriya muntu ushobora kutazamushobora kubera iki giye cyose cyangwa ni wowe bawihitiye abantu nago bashobora kuba baguhitiramo umukunzi ese umuntu we yaguhitiramo umukunzi nyine Saranga baba umuntu buryo umuntu wese areba uko ashaka ndamutse nkundana na Kate ya ugasanga ukaza kuvuga yuko arimo batankwiriye nyine ni imbere yawe nkuko we ashobora kuba nkunda ariko undi mukobwa atankunda nta muntu ukundwa n'abantu bose rero rero like niba wenda batamwishimira it's okay kuko nyine ubwo urumva ni choice yange kandi ntabwo ngomba guhitamo ibinezeza abandi muri nanyize nge n'imi byumviro byange so ngiye nkurikiza amaranga mutima yange acuzinga nyuma yo gutangaza kuri uwo muntu ari umukunzi wawe comment wakiriye zimeze gute ugeze zisoma se ugeze zisoma ndakwibarire wowe nganyira we na narazisomye ariko ntago ikintu ubundi kintu kintu yo cyanenzwe kiba cyanenzwe iyo cyashimwe kiba cyashimwe sibyo rero ntago nagera mvuye ngo comment zavuga gutyo ko ni nyinshi Ese bro ntago commenti zishobora kuba zaguca intege warakunze nk'umukobwa na ubwaho ukicara ukabitekereza ariko commenti niki bro cyeye kutari muri showbiz cyangwa se utari muri ntaratarakintu zimaze commenti zishaka kugira icyo zimara ku ruhande rumwe ku rundi ruhande kandi zishobora kugusenya ikiza nyine zose urazisoma ugakuramo iz'ingenzi zikakubaka izindi ukazihorera yes ushobora kuzikuramo reka nkwibarize igitekerezo cyo kuvuga ngo ugiye guterera ivi Fofo Dance warangiza ukabihakana ubundi igitekerezo cyo kumuterera ivi byakujemo warabirose byaje gutyo gusura avuga tugiye kuritera byaje gute nyuma ukabyihakana kandi waremeza gati nibyo waranarize mva bro bira bintu byararangiye ndumva na mpamvu yo kubigarukaho ako bijya bikubabaza hari infect mbi byigeze bikugeraho simbizi bira bintu byararangiye reka twe no kubigarukaho kandi wabishakaza we yabisanga ufite umukunzi ndamufite abona bira biboro ko wateye ivi wari wabanje kumugisha inama oya yagenze gute nyuma noneho akibibona ati uyu musore yatereye Fofo Dance V ko mbizi ko byanze bikunze nimba hatarahiye byagenze gute twarasiririye nyine ariko nyuma yaje kubyumva yaje kubyumva arabyakira kuko nta kindi ari gukora umusaba imbabazi yego urapfukama oya kuko iki sindi ndagupfukama wowe musi umuntu wese wasaba imbabazi ubanza gupfukama ako bro reka nkubaze sister tuvugisha ukuri ubonye boyfriend wawe umuntu witwa ko mukundana ugiye kubona kwitangaza makuru ndatangaje ngo yateye ivi atabikubwe kandi bigaragara kandi nawe abyemera wabigenza gute uvugishije ukuri twaguruka tu nta n'ubusobanuro na bucya yamo kuko nimba ndi girlfriend wiwe akabanyemera yuko ndiwe yakabajya gukora ikintu cyose yambwiye kandi nimba agiye no kunsimbuza ntakomeze kumbeshya cyane none ibintu bigiye kujya public yakagombye kumbwira ati byanye nawe byararangiye ubu noneho nabonye undi tugiye no kurushinga kanambwira ko agiye no gutera ivi nyine nkiyakira nkarira cyase nkagira gute ariko nkabyakira ko bisakiri kumwe ariko kubona ikintu nk'icyo ngicyo kintunguye
akame mu byambabaza ubwo nimba ko kakinkunda sha twaguruka tu wabyumviye none wari kuvuga ngo ntago yabimubwiye urumva ari nkawe yagusaba imbabazi mu buhe buryo gusa ntago twakirengagiza ko buri relationship zigira uko zibanyeho buriya nabo bafite uko babanyeho bafite uko bakosanya bakiyunga byoroshye cyangwa se birimo imirwano ariko kame mwana bakuru ubwo ngubwo byararangiye nyine bariyunze nta kindi nabirenzaho ifa ugiye guhita mu mukunzi cyangwa ujya guhita mu mukunzi wawe wagendeye kuki nyine nisanze na mukunzi nese wakunda umuntu nakintu wagendeho umusa ubwiza imico imiterere byose ubwiza bw'umuntu wamenye ahantu buba mu maso ubwiza bw'umuntu buba biri mu narebo bitandukanye hari umuntu kureba akavuga ko ufite ubwiza kuko witonda reka nkubwire ukeka ko undusha kura mu mutima w'umuntu kahamenya none se ubwiza bw'umuntu uba mu maso urabyemeza ya ubwange murebera mu maso kuko naje gusanga kuri isi ntushaka kureba umuntu mu mutima wawe ngo umumenye kuko abo tumaranye imyaka 2, 3, 4, 5 nibo baguye mukira cyane kurushaho ndi mumeranye munsi umwe ibiri rero naje gusanga kuvuga ngo umuntu uramuzi umuntu ni mugari nta nubwo kumwiza ku mutima w'umuntu mushobora guhura bitewe na situation muhuriyemo akaba yakubera umuntu mwiza pe akakubanira ariko hari umuntu ugukorera ibintu ari nk'umuvandimwe cyangwa se inshuti mumaranye igihe kinini akavuga ati uyu muntu pe anyeretse isura ntarinze kandi cyane byo bikunda kubaho rero niyo mpamvu nari nkubwiye burya ntibazakubeshya ubwiza ntabwo ari ku mutima ubwiza ni mu maso kuko niyo ugiye kubanza kureba uwo mutima uca kuri wa wundi wabonye kandi umureba inyuma ese umutima uragaragara ibikorwa by'umuntu ntishobora kukubwira ko uwo muntu afite umutima mwiza arate oya hari abantu bashaka gukora ikintu kugira ngo bigaragaze agakora neza kugira ngo kanaka ndebe agakora neza kuko ndi ahantu mu bukwe mu birori runaka agakora neza kuko afite target y'ahantu yateye ijisho runaka ariko mu by'ukuri kwa gukora neza nyine ni ukwigaragaza ariko mo imbere ni wa muntu mubi ku buryo ushaka gusanga avuye ahanga harimo guseka yagera ku ruhande ahora n'umuntu bafite ikibazo bagahita basekurana rero nagushaka kumenya umuntu wa mugani wiwe umuntu ni mugari ni iki kigishobora umukunzi wawe yagukorera ngiye buri muntu araza kugisubiza uko abyumva ni iki cy'umukunzi ashobora kuba yagukora cyangwa umuntu mukundana cyangwa umuntu mubana ari umugabo wawe ukaba wamwanga ubuzima bwawe bwose nange ku bwanje nta kintu kimwe umuntu yakora simubabarire Eva nange ntacyo ikintu yakora simubabarire n'urumva rutse ko kitabaho se ko bitashobora kunyica ngo nubundi ngire teka yanyishe wenda nibwo nta mubabare ariko urumva ntibyakunda gusa umuntu wese nk'uko yakosa nanjye amakosa nayagira icyo yakora nanjye nagikora kuko ndi umuntu so namubabarira sifa ubusanzwe nk'umugore wawe washatse mu nzu mubana uburiri n'ubwawe wenyine usanze aryamanye noneho n'undi mugabo ku buriri bwawe wabigenza ute namubwira ngo mbara twitahire gusa ikosa yakora nuko ubwo nawe yakomera kunkurikira navuze iwawe mu nzu jamara aryamye ku buriri bwawe wiguriye wagiye mu gakiriro urabuhaha na matora yawe usanze noneho haryamyeho undi muntu nyine nawe ubwo n'ubundi ni ndabicurika namubwira tambara witahire umugore nawe ubwo kereka inama yakujya nuko yamukurikira Ega nako kubabarira umuntu bivuze ngo uribagiwe cyangwa kubabarira umuntu bivuze ngo wenda bigenze gute ushaka kumubabara ariko mutakiri kumwe usanze buri ruryamaho uri kumwe n'umugabo wawe buryamyeho undi mugore wabigenze ute namenye situation muri ako kanya y'ikintu nakora kubera ko aka kanya ashaka kumbaza kubera ko nicaye hano nta kibazo mfite nkahita mvuga relaxiza izo zose nshaka kugera ariko buriya iyo ikintu kigutunguye gutyo ukakibona cyangwa cyarigeze kukubaho nibwo ushaka kuba wasobanura ukuntu bishaka kugenda ariko kuri aka kanya sinzi uko nakifata sinzi n'icyo nakora ubwo ibyo nakora byagaragara muri ako kanya bibayeho njye kuguha ino mikoro ivuramubaza ibibazo bitatu ushaka
ntumubabarira kuko nawe nakubaza ntago ari ukubabarire. Reka mpere yo nakibaza. Sawa. Kiti. Karame. Ufite umugabo. Ndifashe. Wenda okay. Nakereka we adusubiza uko ashaka ariko ubwo ukurara kuze. Niki kintu umugabo okay wawe cyase boyfriend wawe gukorera kumvura ishimwe. Iyo yansohokanye. Ngo. Tutari mu rugo yine twagiye nk'ahantu tugasohoka yine tukarya tukanywa. Cyo kintu cy'ambere kinchimisha. Nese Kitty. Kare yambajije ngo ngiye ngiye gukunda umuntu ngo nchingira kuki. Nge namusubije yuko ndebera mu maso ye kuko ntazi umutima ntagushaka guhita ureba ngo uvuye ngo bimeze bite. Wowe wakundana n'umuntu utagira ari ry'umubiri wenda mukaba bigezaho mwashakana cyangwa se mugakundana utamufitira ari ry'umubiri. Iyo satani sinshaka no kwitekereza. Bishoboka ni ibintu abaho. Nyine bishatse kuvuga ngo kugira ngo ushake n'umuntu cyamukundane ugomba kuba umufite feelings cyangwa irari. Ya, ugomba kuza kanterita. Yamara kunterita nkumva nange arankuriye. Ubwo ibindi nyine bikizana. Ese mbere yo kureba umutima, mbere yo kureba umutima na mbere yo kureba mu maso cyangwa se mbere yo kureba mu mubiri uhera kuki? Nge mbanza kureba umubiri. Ubwo no mu maso harimo. Byose bitabijyana. Urakoze cyane. None se ndashaka kumenya kuri wowe niki kintu umugabo cyangwa se boyfriend wawe yagukoreye mu buzima kumva kiragushimishije utitaye ngo ninde wowe wagize. Reka mbitekereze. Shaka ari byinshi ntago nabasha kubihitamo. Vugamo kimwe. Ni byinshi byasaba ko mpita nshyiraho urutonde bya yagusabye okay no muri byinshi tugiramo bitatu kugira ngo ubashe kubica. Oya navuga yansabye kimwe. Okay eka mvuga icyanshimishije cyane. Umunsi wa mbere yansokanye ku mazi nibwo bwa mbere nishimye cyane n'ibindi nyine ni byinshi cyane ariko icyo gihe ubwo narishimye cyane ubwari ubwa mbere. Ugiye ku mazi? Oya pana bwa mbere ngiye ku mazi. Bwa mbere najyanye nayo ku mazi kuko nyine nari mukunze cyane kandi ubundi najyanaga n'aba friend gusa nyine cyama group. Ikibazo cya nyuma byari bitatu ariko biruzuye. Nicyo ya harabura kimwe. Ugiye kwiyongeza. Oya. Ikibazo cya nyuma ufite inshuti zawe. Wemera yuko umuntu yizera undi nubwo avuga ngo ntago mu mwana w'umuntu yizerwa wemera yuko ushaka kwizera umuntu? Ya birashoboka ko ushobora kwizera umuntu yabigizemo uruhare. Ndavuga nyine ushobora no kuba umuntu atabigizemo uruhare ariko wemera yuko umuntu yizera umuntu yabyanga yabyemera? Birashoboka. Urugero ushobora kwizeramo umuntu wenda utabishaka cyangwa. Urugero ntago ushobora kutizera mama wawe. Abantu nyine bajya bavuga nta muntu n'umwe wo kwizera ariko uko byagenda kose mama wahora ari uwo kwizerwa. Papa simbizi ariko icyo nzi ni uko mama wawe kuko mama wawe aba yarafatanyije na papa wawe kukubyara sibyo? Ngiye hari impamvu mvuze mama. Nehe ni iyihe rero? Ni ibanga ryanjye. Okay ngiye ibibazo birarangiye. Ukiri kuri ako kantu papa wawe hari ibintu k'abakobwa bavuga ngo bakunda ba papa wabo n'abahungu tugakunda ba mama wacu hari ikintu ushobora kubwira papa wawe utabwira mama wawe? Simbizi icyo ngicyo kijyanye n'ababyeyi reka tukivuga mwibarize ibibazo. Mwibarize. Okay ikibazo cya mbere. Papa wawe cyangwa mama wawe aramutse agusanze nk'iwanyu mu cyumba iwanyu mu rugo uryamanye n'umuntu wabyitwa aramute? Nabyitwa aramugutera
papa. Papa wawe cyangwa mama wawe. Bakaza urugero bakaza bari kumwe. Bakakugwaho bombe. Nese bo urumva ko ari uko wabafashwe ubundi urumva n'amagambo wabona. Nakwiyambarira gusa nkicara. Umutima kwambara wakwambara umva umeze utema. Mama wawe na papa wawe bamusanze mu nzu uri kumwe n'umutoto. Wambaye ubusa nawe yambaye ubusa. Shaka ibyo bintu urumva yaba ari indi situation. Sinzi ukuntu nabyitwaramo ariko ubwo. Icyo kibazo kirakomeye. Neza ubwo urumva byitwaramo gute? Mumbarize. Oya ninjye ariko nari ndi kukubaza. Shaka nyine nta. Kwa kuna ya nekeza kubi ya namba wano mbana kundi na abigenza. Wanyini naba nafashkwe. Naba nafashkwe. Okay. Wanyini mba masoni ya wali yose. Ya, jisubizo na chibu wanyi. Isha kabiri. Girlfriend wawe. Ara mutagusa bje yuko mubana. Kagutere livi. Hakuno mbakobga sige wali haraje gutere labatipa mavi. Wayakira cyangwa wabigenza ute? Nabyakira. None se rega gutera ivi uretse nyine imico abantu bishyizemo. Burya gutera ivi ni ikimenyetso cyerekana yuko umuntu ashaka kuyuko wowe. Nyurumva wamubera umufasha. Kandi nategeko rihari rivuga yuko umugabo ariwe ugomba gusaba umugore ko agira gute. Kwa ruwe umunyina amusaba yuko babana n'umukobwa bayafite ubushobozi afite no mutima yumva wamutindiye yabikubwira da kandi wabyemera gusa nyine numva icyaba ari kiza nuko ngiye yareka nkabimukorera ariko nabinkoreye mbaye mukunda ntacyo byabitwaye ni iki gice cy'umubiri wakunda cyari kibazo cyanyuma izuru ryanjye okay rakoze cyane Sinakubwiye nakubwiye ngo nago no mu baby ari kukubabarira bro. Cyambaje ibibazo bikomeye kabisa. Ni ukuvuga ngo mu bibazo byose akubajije ikibazo kirimo uhuye na papa wawe na mama wawe mu nzu imwe. Ubwo nyine gahunda niyo ngiyo n'abantu barabyumva. Muri no misore kuvuga ngo abakobwa binjiye muri sinema nyarwanda abenshi nibirara. Uri muri filime nyarwanda. Uyu munsi sinzi nimba uri umukobwa sinzi nimba uri umudamu cyangwa wubatse vuba wowe ubyumva ute irimo wayinjiye buriya umuntu agiye kuvuga ngo abakobwa binjira mu mafilime abenshi nibirara buriya wenda ashaka kuba ari nk'umushuti wayigiye ari ikirara akagendera kuri urwo rugero ariko mugiye maze muri sinema nta mukobwa ndabura nawe w'ikirara. Pe ndakubwiza ukuri kandi nagiye mpura n'abakobwa benshi ariko ntawe ndahura nawe w'ikirara. Umva ko nyine nta kirara kibamo. Bishobora kubamo ariko njye ntabyo ndahura nabyo. Ubu filime nyarwanda yagutunga? Cyane. Uyu munsi. Cyane. Va. Nkawe ndanimba uteganya kujya ghetto cyangwa se nimba uba muri ghetto. Amafaranga agutunze nayo muri filime nyarwanda kuburyo n'umwana uri inyuma yavuga ati ibi bintu yavuze nange nabyigiraho nkajya muri filime cyane rwose amafaranga yo muri filime yagutunga kandi ananunze nibyo ukora gusa ya niko kazi kanjye ka buri munsi nkora yese yengana ku musozo reka mbashimira ariko wowe nawe ibintu byose wakoze mu buzima bwawe bwose ni igice kintu ushobora kubwira mama wawe cyangwa umwana ni igice ushobora kuba waganira mama wawe bakweretse filimi y'ibintu wakoze barakubwira ati cuzingamo mu kintu kimwe mu bibi ni byiza ikiza ni igice wamubwira ikibi wamubwira ni ikiye wakoze ukamusaba imbabazi ikiza nuko atigeze ambyarangwa nte cyangwa se ntigeze mbura nyine uburere wenda bivuye kuri we ikindi nuko atigeze mva n'amaboko nibyo namubwira byiza yankoreye ikindi kibi namubwira nuko yagenda hakiri kare nkimukeneye icyo kintu kibi nakumva nyine nago mvuga ngo ngiye n'abamukoreye
cyaba kimbayeho kuri mama nyine nabwira mama ikibi nuko yagenda akirikare wowe mbaza ndacyubajira baje ngo mu bintu bibiri ikibi ni cyiza ikize wabwira mama wawe ikibi wabwira mama wawe icyo yankoreye ikintu cy'ambere nuko ba yarambyaye akandera akankuza kuko aho umuntu abagize hose ababikesha mama wiwe ikintu cy'inshaka kuba yaramubwira shane uretse kutifuza kumubura pe nawe nifuza kumubura nta kindi yes nta kindi filimu uyu munsi muri gushutinga iratangira gusohoka ryari kugira ngo tumenye cyangwa se ira filimu y'urukundo noneho mwana yo ubu ngubu uyu munsi turi no kuvugana kamaze no gusohoka kandi gace iriya filimi ni iyihe scene wakinnye n'uyu munsi ukicara ugatekereza ukavuga nti iyi scene ndayibuka haraho imbabaza nubwo twa turi gukina hari nayishimisha uri kuvuga ibara ry'urukundo ibara ry'urukundo umuriro w'isano turi gukina none ibara ry'urukundo mari ira filime rero nta scene itagushimisha ko scene yose yanditse neza niyo uri kuyikina wumva urasubira inyuma kongera ukireba scene yanshimisha cyase kanambabaza bitewe na comment ndetse na nuza zayo igihe banyirukana mu rugo kuko mbanza ho sister wanjye yagiye kubera urukundo rwamujyanye nkaba mpazi papa gasoma message yabona yuko twandikirana kandi yaragiye kumushaka akamubura rera nyirukana niyo scene nyine numbishe nange ndinteresse yo kubona areba ndetse kanambabaza yese niyo scene ubutumwa atanga kubakobwa dusoma abakobwa bose nabagira inama yo kwiyubaha icyo kintu cyonyine nababwira bakiyubaha barabyumva ndabajama nyine uri kumva ubyira ibyo ntavuze uri kuvanga buriya uwubashye umuntu ugakunda n'umujama nakibazo ibyo bintu uri kuvanga nabasabaga kwiyubaha bakikunda bagaharanira kwiteza imbere ibindi byose bizizana abajama ikintu nababwira nuko itamu akazi ni pesa nta kazi katagutunga wayo gashyizeho muhate ndetse n'amaboko kandi ikindi nta kazi kajya kaba gato ngo ugasuzugure kuko buryo kabasha kuba bakagutunga hari ugukundira ka kazi ukora so rero nta mpamvu yo kwitinya koze nyine n'uwo n'uwagize amafaranga ntabwo yabivutse yafite nta no kwiheba kandi ese mwakoze koresha Instagram koreshaho Ivan Films Official wowe nago ikoresha ndayikoresha mamita ari mwe Gisela na Ivan mugende mu mafollowing ubundi mugende kuri channel yabo aho filimi zica mukande wo subscribe muyirebe ni filimi nziza nabashishikariza kwireba channel yitwa Urwagasabo Urwagasabo Films cyangwa Urwagasabo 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 yese bajyo bakande wo subscribe ubundi mugareke kuri Yawe TV mu kandi wo kandi tubifurize iterambere mu byo mukora ni muzacika intege cyangwa ngo mwite ku maso y'abantu n'ibitekerezo by'abantu ego bidusubiza hasi mane ba umugisha